basobanukirwa inkomoko ya hip hop. Injyana hip hop ni imwe mu njyana ikunzwe n'abari bake mu bakuze, cyane cyane urubyiruko hirya no hino ku isi ndetse no mu Rwanda. Ese amateka n'inkomoko ya hip hop mu Rwanda waba ubizi? Amateka agaragaza ko injyana hip hop yatangiye ari umwihariko w'umuco ku muhanda mu gace ka Bronx y'amajyaruguru ya New York muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu mwaka w'1976, ikamamara ku isi yose itangijwe n'umunyajamayika witwa DJ Carl Herrick. Akaba yarakoreshaga uburyo bwitwa The Jane, ari byo gukoresha isubirajwi yifashisha ibyuma bitandukanye. Mu Rwanda ho injyana hageze mu mwaka w'1980 mu mizo ya mbere yacuranzwe n'uwitwa DJ Berry Sanziman Abdul Aziz, wari DJ mu kabyiniro ka Kigali na Cosmos, akaba n'umushyushya rugamba kuri Radio Rwanda. Mu gihe cy'ubushyamirane bw'amashyaka atandukanye mu Rwanda, yaje guhungira i Goma yahoze ari Zaire, akomeza umwuga we. Nyuma yerekeje muri German akora indirimbo yitwa Hey You. Iyi ndirimbo yamenyekanye cyane kuri Radio Rwanda na Uganda. Yagarutse mu Rwanda mu 1990, akomeza kumenyekanisha injyana hip hop kugeza ubwo yitabye Imana mu 1996. Hagati y'1990 hip hop yaje gukundwa ndetse no kumenyekana ku nkunga ya radio yitwa Introduction 101 FM Kigali na Televiziyo Rwanda. Indirimbo ya mbere yakozwe muri iyi njyana ya hip hop ni Pisapu, ikozwe n'uwitwa KP Robinson afatanyije na MC Mande Asman, imenyekanishwa na DJ Alex wakoraga kuri Radio Rwanda, kuri ubu ukora kuri Radio Flash. Mu mwaka w'1997, iyi ndirimbo yahinduye urubyiruko muri Kigali, bibatera gutangira guhanga muri iyi njyana. MC Mande Asman niwe muhanzi wa mbere mu Rwanda waririmbye muri iyi njyana, aho benshi ubu baririmba iyi njyana ngo ari we bayikomora. Uretse guhanga, MC Mande nyuma yakoze kuri Radio Dis mu kiganiro cy'abahanzi 2004-2011, yafashije abaririmba iyi njyana kumenyekana. Muri 2012 yahinduye izina yitwa Saga Asman Gashumba, ari nako akomeza kuzamura injyana ya hip hop. Yaje gutangiza studio yitwa I Production, yaje guhindurirwa izina CFD Production. Muri uko kuzamura iyi njyana, MC Mande yakoze indirimbo ya kabiri yise I Want You Back. Iyi ndirimbo nayo yari iri muri hip hop, ikaba yari iri mu ndimi ebyiri, Icyongereza ndetse n'Ikinyarwanda. Ngaya amateka ya hip hop mu Rwanda. Ubutaha tuzabagezaho uko abantu batandukanye bavuga hip hop ndetse n'uko bayifata hano mu Rwanda.